bajye hamwe bakorere hamwe byaba byiza. Urakoze cyane. Mbere yuko dusoza ntabwo twabura kugusaba kugira icyo uvuga ku muhanzi mwakoranye indirimbo igera hanze irasakuza ifata igihugu irambuka hanze y'u Rwanda ya Clarisse Karasira. Indirimbo ye n'ubuhanzi bw'inganzo ye ni ikintu cyaje kigaragara nk'ikintu gishyashya mu matwi y'abantu. Abantu bamwakira neza cyane nk'umwe mu bantu bakorana kugira ngo amashusho ye asohoke atunganye. N'ubu twasanze hari video ye urimo. Ni iki wamuvugaho? Mbese Karasira, avant tout, uko twamenyanye ubundi biri bizarre. Hashiraho igihe nza numva ngo yatangiye kuririmba, sinarimbizi ko anaririmba. So nibwo igihe kimugeze kumpamagara turicara, arambwiye ati mfite indirimbo nifuza kunkorera. Mbyane serious bwa wundi uraririmba bigiye. So je croyais que yari nk'abandi basanzwe baraho ngaho, uretse ko nari nsanzwe nziko ari umunyamakuru, bavuga se umunyamakuru yavantiriye gute. So mpita mubwira nti yego wanyoherereza iyo ndirimbo nkayumviriza avant ko tuyikora. So arayinyoherereza, ndibuka yuko nkiyumva ubwa mbere nyine no c'est pas elle, ntabwo ari we, maybe arashaka kunyumva ibyo namubwire. Yane so yari ntizagushuke, ndamubaza nti se niyabo ngo yego niyanje, numva ndayikunze cyane. So narayikunze cyane dupanga. So ikintu navuga a propos ya Clarisse, ni umuntu ari strict cyane. Niwe urabona ajya amasenario n'ibintu aba yakoze byose, ubundi niwe abyikorera scenario plan z'ahantu turi bukorere. Just igihe video clip twayikoze amasaha abiri, atarenza amasaha abiri twaragiye amaze gusettinga byose, yagiye no gusura ahantu tuzakorera. Tusa nge nagiye dufata kuko script yari yayimpaye nari nzi ko bikurikirana, nagendaga dufata 1 2 3 nige mvura hari mvura yahageze hariya izane turi gukora namubira nti so act mu mvura nta kibazo, birahurirana nyine n'abasinzi nta kibazo, just do it. Turabikora birahwana neza. So icyo navuga kuri Clarisse Karasira by'ukuri umucyo afite, uziko yaba ari na gospel ya. So le fait que afite message kuri rubanda juste ku cyaremwe cyose ijya message ye ibire ba just irabareba bose, ni manoro no bwiyonge no nubumuntu dima. So le fait que ari umuntu wese iramureba. So Clarisse Imana izamuhe gukomeza inganzo ye, imugeze kure, surtout azahore ari ngifansanga ngo bari serious ari strict kabisa, azahora ameze kuriya. Benshi bashobora kuba bati turabona ameze ukuntu, turabona yifata gutya, turabona agira gutya, no, umurongo yafashe awukomereho niwo murongo ubundi. Just ntakumvirize ibyo abantu bavuga, kuko abantu benshi wambare gutya barakuvuga, wambare uko bashaka barakuvuga, ubyibuhe barakuvuga, unanubyibura uwe muremure barakuvuga, uwe mugufi barakuvuga. So why? So be who you are. Iyo ubaye rero uriza ari bibi bizaba ari bibi, ariko ntabwo twifuza yuko byaba ari bibi. Ifo ko uchanging ubu uri ariko mu nzira iri positive. Ndashima ni Yesu zina ryoshe niwe nzira atandi Yesu ni Yesu zina ryoshe niwe nzira.